Kagege, ibi bitotsi kari special. Ni abakinnyi b'Amavubi. Bamwita Kavita Fanuya, ari kumwe n'uwitwa Karisa, ariko abatipe ewana bashobora kuba aribwo bakibyuka. Ariko bati turashaka gukora umuganda, tugakora umuganda mu gihugu cyacu, natwe tukumva uko bimeze. Biraza kuza kudushinja. Morning, morning. Kwizera Georgia warayitsinze igitego cyiza cyane, akaba nawe azindukiye mu muganda. Morning. Aje kwifatanya n'Abanyarwanda, aje kwifatanya natwe muri rusange mu gikorwa kigiye kubera hano kuri federasiyo, kuri hoteli ya federasiyo, kuri Ferwafa, ya hoteli nshyashya, ariko ni nziza mani, ishobora byose. Arasa neza cyane, bahita Ferwafa Accommodation Facility, kugira ngo murabone ukuntu hakeye cyane cyane, hasa neza cyane. Uyu nguyu bamwita Boni Mugabe, akaba ari SG wa federasiyo. Bamwita Olivier Kwizera, ebana nawe arabyutse. Urabona ko rwose bari kugenda bababwira ati amasaha yageze, nyabuna nimuze, nimuze, bakabyuka, abahungu bakaza. Ashobora kuba gutegereza bagenzi be ngo bazanane. Ebana abahungu baravuga ati mubyuke, mubyuke. Ari kumwe na Biramahire Abedi Christopher ndetse na Uwumukiza Obed na Captain Haruna Niyonzima. Urabona ko ari kubabwira ati mugiye guca hano mujyana muri tente, muze mufate ibiti na bagenzi bacu. Abasore b'Amavubi rwose ubona ko basa neza cyane cyane cyane. Abahungu bari tayari kabisa, bameze neza cyane. Yagombaga gukora. Abangaba bagira ngo ni Mike Reyes, abavandimwe bari kugenda batera story na Haruna Niyonzima wamaze kubamenya. Ahubwo Haruna mu kanya niwe uri budutandukanyirize, mu kanya niwe uri butubwire ngo uyu yitwa gutya, uyu yitwa gutya, uyu yitwa gutya. Watsinze igitego sura wambaye Oya. umupira w'umuhondo. Oya. Oya, abagabo bose nta n'umwe urimo. Uwatsinze igitego ntabwo araza, ntabwo araza, ni ukuri ntabwo araza. Uwatsinze igitego agiye kuza mu kanya, ndamukwereka. Mugisha Gilbert Kagege ari kumwe na Mangwende kugera hano. Urabona ko rwose ibintu bimeze neza cyane, abasore b'Amavubi bari tayari, bari kuza hano umwe kuri umwe. Bamwita Boneri Casemiro kumwe na Emery Kamanzi na SG. Izi rero ni izindi Cyitwa ekipe nazo zimaze kugatambaza kugera ahangaha. bakanyereza. Iriya bayita Arba, urabona ko nayo bamaze gusesekara ahangaha kabisa. Umuganda ugiye kubera kuri federasiyo. Casemiro rero nguyu nawe arahageze, nawe yitabiriye igikorwa cy'umuganda kigiye kubera hano. Amakipe agiye guhurira ahangaha, urabona ko bose federasiyo yagiye ibazana umwe kuri umwe. Indi rero bayita Liechtenstein, bafite na finali ku munsi w'ejo, ya nayo igomba kuza. Liechtenstein murabizi ko bafite finali ku munsi w'ejo, bazakina na Arba, nabo bahagereye rimwe kabisa, barinjiranye bombi. Ebana umuganda hano uraba ari fresh sana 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 sana. Urabona ko abashyitsi rwose bamaze kuhagera, imbere ni Alba, inyuma yabo gato ni Liechtenstein. Liechtenstein. Abahungu rwose bameze neza cyane, urabona ko tubafashe neza mu rwatubyaye, nta kibazo gihari. Mu kanya turaba tubabwira impamvu y'umuganda, impamvu mu Rwanda dukora umuganda rimwe mu kwezi, tukawukora muri rusange. Urabona ko protocole imeze neza, iri kugenda ibayobora, ibabwira ati murakaza neza, murakaza neza, twari tubiteguye. Ngiyi rero yamaze kuhagera, Liechtenstein. Moustache noneho yangishije kubivuga neza. Chastain. Yeah. Hitamo finale ahangaha, induru zikavuga, abandi bakinnyi b'Amavubi batarasohoka, ubwo nabo nibasohoka turababereka muri videwo. Ubwo nyine mu gihe bataraza, tubaye dushyizemo n'abashyitsi kugira ngo tubyerekane byose hamwe en général, en général. Hey, nice to see you again. How are you? Congratulations. Urabona ko ari ibintu byiza cyane kabisa. Delphin se simumwemera? Delphin nawe aba yabyutse, arahari cyane, yazindutse. Urabona ko nawe yahageze. Neriva, wamubonye watsinze igitego? Uyu niwe watsinze igitego cy'ikinyejana. Mani ishobora byose, asohokanye na captain, na team captain Jihadi. Urabona ko nabo bameze neza cyane, baje gukora umuganda, bariteguye, bari tayari. Bimwe mu bintu byiza cyane. Bishimishije. Good morning, morning. Are you okay? Yes, and you? Yeah, I'm fine. Samuel Gillette akaba nawe ahageze, niyo mugabo Claude, team captain wa APR, nawe akaba yitabiriye umuganda. Uyu rero akaba ari Jitro Jihadi Bizimana, captain wa ekipe Amavubi, nawe aje mu muganda. Waramutse neza. Urabona ko ibintu ari Urabona ko rero amakipe yose yamaze kugera aha ngaha. Mu kanya gato cyane igikorwa cy'umuganda kiri kuba gitangiye. Kenya na Granada. Adoro. Afande Songa Mbere mwamubonye, nawe yitabiriye umuganda. Urabona ko rwose ameze neza cyane, ari tayari. Abahungu barabyutse, ewa. Bamwita Marvin Curry, akaba nawe yitabiriye umuganda. Hi, hi. Hi. Oh, what's up? What's up? Yeah, Marvin.